turabashuhuje cyane mu izina rya Yesu Kristo, murasabwa na missionnaire Kiba Benjamin. Turabashimira cyane abamaze gukora subscribe kuri channel yacu, kandi bakaba bakurikirana amasomo tugenda dushyiraho, amafilme n'ibindi byinshi bikomeza ubugingo bwacu. Hanyuma rero nk'uko bisanzwe turakomeza nanone n'incamake ya Bibiliya, ariko muri iki gihe tukaba tugeze ku ncamake y'ibitabo by'amateka. Ibitabo by'amateka ubundi muri Bibiliya yawe ni byo bitabo bikurikira ibitabo bitanu bya Mose. Ibitabo by'amateka bitangirira ku gitabo cya Yosuwa, abacamanza, Rusi, igitabo cya mbere cya Samweli, igitabo cya kabiri cya Samweli, igitabo cya mbere cy'abami n'igitabo cya kabiri cy'abami, igitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma n'igitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma, igitabo cya Ezira, Nehemiya na Esteri. Ibyo ni byo bitabo by'amateka biboneka muri Bibiliya yawe. Noneho rero nk'uko bisanzwe tugenda none gukomeza tubabwira incamake y'igitabo cya mbere mu bitabo by'amateka, aricyo gitabo cya Yosuwa. Tubasaba gukora subscribe kandi mukaduha comment kugira ngo tumenye ibyo tuzajya dukoraho ubutaha, cyangwa se ibindi mwifuza kumenya kugira ngo tubafashe tubikoreho namwe, bibubake byubake ubugingo bwanyu. Igitabo cya Yosuwa. Umwanditsi w'igitabo cya Yosuwa ni Yosuwa ubwe mwene Nuni, umusimbura wa Mose, umuyobozi w'Abisiraheli. Ibice byima by'igitabo byanditswe n'undi muntu nyuma gato y'urupfu rwa Yosuwa. Birashoboka ko wenda bimwe mu bice byaba byarakosowe nyuma y'urupfu rwa Yosuwa. Iki gitabo cya Yosuwa cyanditswe hagati y'umwaka w'1400 n'umwaka w'1370 mbere ya Yesu Kristo. Impamvu iki gitabo cyanditswe, igitabo cya Yosuwa kibanzemo intambara za gisirikare zagombaga kurwana no gufata igihugu Imana yari yarabasezeranije. Iki gitabo gikurikira uruzerero rwo mu butayu, ubishyanga rishya ryari rigiye kwinjira mu gihugu cya Isiraheli, ryari rigiye kunesha abatuye igihugu no gutura mu gihugu Imana yari yarabasezeranije. Muri iki gitabo rero niho tubonera uko igihugu cyafashwe n'uko cyagabanijwe imiryango y'Abisiraheli. Imana ubwo yahamagaraga Yosuwa yamubwiye amagambo imukomeza cyane nyuma y'urupfu rwa Mose. Iramubwira iti, komera ushikame, kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzabasokuruza babo. Cyakora ukomere ushikame cyane ngo witondere amategeko Mose umugaragu wanjye yagutegetse, ntuzayateshuke uciye uburyo cyangwa ibumoso ngo ubashishwe byose aho uzajya hose. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihanisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Mbese sinjye ubigutegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe uri kumwe nawe aho uzajya hose. Yosuwa yagendeye mu nzira z'Uwiteka, yafashe igihugu, afata uturere twinshi, ndetse agabanya Abisiraheli imiryango 12, ayigabanya igihugu yari amaze kuba yafata. Agiye gupfa yongeye kubwira amagambo Abisiraheli, abahamiriza uburyo cyagendeye imbere y'Imana, kandi arangije arababwira ngo, nuko noneho mwubaha Uwiteka, mumukorere mu by'ukuri mutaryarya, kandi mukureho za mana za basogokuruza banyu bakoreraga hakurya rwa ruzi no muri Egiputa. Mujye mukorera Uwiteka, kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi, nimwitoranirize uwo muzakorera. Niba arizo mana basokuruza banyu bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Mu gitabo cya Yosuwa habonekamo ibice byinshi 24 byose, nyamara
mu ncamake igitabo cya Yosuwa gikomeza amateka y'Abisiraheli bakimara kuva muri Egiputa, ni ukuvuga amateka y'uruzerero rwo mu butayu. Iki gitabo kigaragaza ibyabaye mu myaka 20 y'ubuyobozi bwa Yosuwa, nyuma y'uko Mose amusutse amavuta ngo abe umuyobozi mushya. Ibice 24 bigize kino gitabo twabicagagura muri make muri ubu buryo. Igice cya mbere kugeza ku gice cya 12 kigaragaza kwinjira mu gihugu cy'amasezerano no gutsinda bene igihugu. Igice cya 13 kugeza ku cya 22 kigaragaza amabwiriza yo kugabana igihugu cy'amasezerano. Igice cya 23 kugeza ku gice cya 24 kigaragaza amagambo ya nyuma ya Yosuwa abihanangiriza gukorera Uwiteka. Ibyagaragazaga ibizaba muri kino gitabo harimo inkuru nyinshi zigaragaza yuko ibyari bizikubiyemo byagaragazaga ibyari bube mu isezerano rishya. Inkuru ya Rahabu maraya w'ukwizera gukomeye, maraya wizeye Uwiteka bikamuha umwanya mu byitegererezo by'abizera, Abaheburayo 11:31. Ibi bigaragaza ubuntu butangaje Imana igirira abanyabyaha binyuze mu kwizera gusa. Ikiruta ibindi ni uko maraya uwo yahise yinjira mu gisekuru cya Kristo Umwami, Matayo igice cya 5:5. Mu gice cya 5 tubona Yosuwa ategeka abantu bose gukebwa, abavukiye mu butayu bose bari batarakebwa. Imana rero yashakaga kubatandukanya n'ayandi mahanga bahozemo ndetse na Egiputa bavuyemo, bivuze ko yabezagaho ibyaha by'ahashize. Iyo usomye neza imirongo iboneka mu Bakolosayi ibice 2:10-12, usanga bavuga ku byerekeranye no gukebwa ko mu mutima. Bityo gukebwa ko ku mubiri kwari igishushanyo cyo gukebwa ko ku mutima, ariko kwezwa n'amaraso tubiheshejwe n'ubuntu mu Mwami wacu Yesu, tugatakaza umuntu wacu wa kera tukambarumbara undi muntu mushyashya. Imana nanone yashyizeho imijyi y'ubuhungiro kugira ngo uwishe umuntu atabyitumye atureyo atikanga umuhozi. Yesu niwe buhungiro bwacu, uwo duhungiramo tukagira ibyiringiro. Igitabo cya Yosuwa kiganjemo intego nkuru ya teolojiya yo kuruhuka cyangwa se uburuhukiro. Nyuma yo kuzerera mu butayu imyaka 40 yose, Abisiraheli binjiye mu gihugu cy'uburuhukiro yari yarabasezeranije cy'i Kanani. Umwanditsi w'igitabo cy'Abaheburayo yakoresheje urugero aducyaha ngo hatagira uwo muri twebwe utizera bikamubuza kwinjira mu buruhukiro Imana yagennye ari bwo Yesu Kristo. Ibyo twakwigira muri iki gitabo. Umwe mu mirongo fatizo y'igitabo cya Yosuwa, ni ukuvuga Yosuwa igice cya 1:8, haranditse ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose, niho uzahirwa mu nzira yawe ukabashishwa byose. Usanga mu isezerano rishya kibanda ku buryo abantu baretse Imana maze bagahura n'ingaruka zijyanye nabyo. Natwe abakristo, ijambo ry'Imana ni ubuzima bwacu. Igihe cyose dukwiye kuryumvira, kandi igihe cyose tutaryumvira tuzahura n'ingaruka zijyanye no kutumvira. Ariko nidushyira ku mitima yacu ibiri mu murongo wa 8 w'igice cya 1 cya Yosuwa, tuzaraba ab'umumaro mu bwoko bwayo. Kadusoma urwandiko rwa Timoteyo rwa 2, Pawulo yandikiye Timoteyo ibice 3:13-17, kugira ngo twumve ibyo neza, kandi ibyo Imana yasezeranije muri uyu murongo bizaba ibyacu bidusohoreho. Yosuwa ni intangarugero mu miyoborere myiza. Mu myaka yose yamaze yigiraga kuri Mose, yakurikiraga Mose nk'ukurikira Imana nzima. Yize gusenga ku giti cye, yigiye kuri Mose, kandi yize uburyo bwose bwo kumvira abibwirijwe na Mose.
turabashimiye cyane rero ngiye amakiye gitabo cya Yosuwa nimba utari wagasomye igitabo cya Yosuwa muri Bibiliya yawe uyu ni umwanya ngo usome icyo gitabo ugende urebera hamwe ibyo twagiye twiga kandi ugende urushaho gusobanukirwa n'ibiboneka mu gitabo cya Yosuwa incamake y'incamake igitabo cya Yosuwa kigaragaramo urugamba n'intambara byo gufata igihugu cy'amasezerano hanyuma kandi icyo gitabo gikurikirwa n'igitabo cy'abacamanza ni ukuvuga ngo igihe cya Yosuwa kirangiye hakurikiye igitabo cy'abacamanza cyangwa se igihe cy'abacamanza benshi bagendaga bakiza Isiraheli mu buryo bumwe cyangwa ubundi Imana iguhe umugisha turakwiye gukora subscribe cyangwa se gukora share n'ibindi byose byafasha bene data nabo kubona incamake tugenda tubagezaho cyangwa se amasomo ya Bibiliya tugenda tubagezaho naho ubutaha rero Imana ibahe umugisha mwari kumwe na missionnaire Kiza Ben bye bye.